Mbese basuka umwana wanjye ameze. Umwana wawe ameze? Urashaka kumenya uko umwana wawe ameze? Gahunda twabwo utarayikora. Nubwo nkubabariye. Eh. Ni nongera kukubona na Ndeho. Nkongera kukubona na Ndeho. Sechiwi, sechiwi wey, warame muchiye. Mwana wawe burya ibyo wanze naha narise. Mwana wawe ni Deo mufite. Ako fere uzi ko ushobora kuba unzi uruhande rumwe. Umwana wanjye ntabwo uzi ahantu uri. Ndibyo wose byo nabikoze. Umwana wawe ni Deo mufite ngira ntuzi ahantu. Hamagara Deo nonaha umubaze ahantu umwana wanjye ari. Ndamushaka uyu munsi nonaha. Bitaba ibyo. Ibyo nagukore byose nkabishyira mu mazi. Kandi Flo ngiye ubu rero nanjye ngiye kukugirira nabi Flo. Ugiye kwikakasa. Umva reka tubanze tubeke. Hamagara Deo umwungirire ampe umwana wanjye nta bindi. Ibyo wansabye nabikoze. Umva nanjye ibyo nagusabye urabinkoreye ni uko nyine urakoze si byo. Ariko ikindi ngira ngo umubwire. Uyu mugore akomera mu mutwe. Mana nyagasani. Nese kuba nkubwiye ko ntanjye ntabwo nzi ahantu ari. Ariko muhamagare Deo tumuhamagare. Muhamagare. Muhamagare. Kandi ni ntamubone. Menye ko ibyo nakoze byose ndi bubituke mu mazi. Uraza kumwe ndi kwiye sukari tayo umuntu. Muhamagara Deo se ko tamuhamagara. Nta wose wa muhamagara. Ari hehe nimero yufite. Ndangira hiyo ngegene natuye basi ndanahazi. Itonde ndamubwira ko wangejeje mu rugo nawe araza gukora ibyo akwiriye gukora bindi. Kamubwire ko nta kibonye cha nabi. Nuko kukwica nabi. Ko nkubye ko nazaba umwana wawe ari se. Gusa ahari ameze neza nta kibazo. Urumva? Ndamubwira ko ndi mu rugo. Ubundi nawe muraza kuvugana akugeze kubona umwana wawe hari kindi Fran ndakubwiza ukuri nubona ntabonye umwana wanjye ntagaruka kuva kwa Paul gusa ndakwereka huye cyane nashaka se ko nakibonye nyitwareho neza ati nawe sije ni iki noneho sha umva byari danje kabisa umva naramuretse urabizi ko nari mfitaga sheri nubizi ariko kuri wa munsi wa mbere nkimara kubonana nawe nahise mwibagirwa yabaze ngo ninjye namukwibagize se wowe eh reba nk'ubu ngubu niba ari uko tutari tuheruka kajyureka reba mbonye ibintu birenze gusa reka nkubwire sheri sinzi niba nshobora kubona umuntu umeze nkawe kuki ahubwo nacyo kintu nari nshaka nko kukubwira mbese ubundi ubu ngubu byari nko kugusezera ngo nguki ye uzi ukuntu ari mura buraga ntabwo bishoboka ntibishoboka nanze kubikubwira mbere ndavuga ati ndaza kubikubwira nyuma ntibishoboka ntibishoboka ibyo byibagirwa umva nyine uzi kujya gukora mbabarire kondisiyo yashizeho yarambwiye ati ngiye kukubabarira atari ko sinzongere kukubonana na Deo ubu niyo tegeko ndiho niyo mpamvu navuga nanze kubikubwira mbwanze ko ari kubabazi rero ndaza ati reka nze musezere ntabwo wabishobora yego kuko umva sha oya ni ukuri ngiye guhinduka pe ngiye guhinduka nite ku mugabo wanjye Deo niwe utarakoze amafuti twarasibye nukuri pe kandi narabimwemereye narabimwemereye kandi kuko niko ngiye kubikora ushatse kuvuga ko ubu ngubu uri muri ansezera yes ntabwo bishoboka ubu nibwo bwa nyuma ntabwo bishoboka Deo ntabwo tuzongera duhindure page ibyo ntibyashoboka niko bimeze rwose niko bimeze kuko yarambye ati yongera kumbona nawe azahita imbabazi zatazivaho wibutse amateka se oya oya wihenye utsa urabizi dufitanye amateka urayazi ibyo rero ntibyashoboka kandi uramutse ubikoze hari ibintu byinshi nshobora kwirengagiza nkakugirira nabi oya se kandi yes ukangirira nabi Deo ariko nabo byumve si byo nabibaze kugira ngo urambabare umva wibaze kugira ngo ibyo bireke si byo oya Deo kungirira nabi ibyo ntabwo birimo mbabarira mubahiriza amasezerano y'umugabo wanjye mbabarira ndetse ntuze nubake urugo rwanjye Deo si byo narengize amahirwe umugabo wanjye mbabariye mbabarira rero nubake pe ko njye utaretse ngo nubake urwanjye ariko nubu nigeze nkubuza Deo ntabwo nigeze nkubuza ahubwo binabaye wangirije ubusore bwanjye ibyo byibuke nase ntabwo mukanye maze kumbwira ko urafite umusheri ukamureka kubera ngewe ariko ni wowe wankururaga
ubyibutse oya ibyo tubyihorere tukipfubusa si byo nk'abantu tukipfubusa ariko kwibagirwa byo ubyibagirwe use nakoraho umuntu umeze nkawe oke ibyo tubyihorere ubwo ingiye mfite uko ndi bubigenze gusa icyo umubyeyi cyo nagutubwiye nta kubura ahangaha iminsi ibiri iminsi itatu nzaza kwa Paul nzi kugufata urabizi ko nkora nkunda ku rugo rwanjye kuko oya ntibishoboka nta kubura ahangaha iminsi ibiri iminsi itatu ibyo nibyo ukivugira kunyura ahangaha gusa nishaka kumenyesha yuko izi ariko bwa mbere n'ubwa nyuma nini ndakonyesha siku mbili tatu na sikuone hapa kitandani kwangu nakuja pale kwa Paul na nikuzamenya ko deho nta mikino agira ibyo tubireke kandi nagusangirira nabi icyo cyo ndakizeye ntabwo ngiye gusenyura urugo rwanjye hejuru yawe urumva naje gusezeraho ibi twabanye muri ibyo ngibyo deho hoya yo gupinga tubyihorere ahubwo mva ikindi ikindi icyo tukiyorere ahubwo ikindi wahaye mama cyane umwana we akushire kuko reba ibyishimo tuvuyemo n'ibigambo uri kumbwira ibyo bintu urumva bihuye nyine nanze ko tubitangira mbere ndavuga ati reka manze ngusezereho urumva ariko nabyo ni ngombwa ko tubiganiraho mama jona yagize uko ashoboye kose ngo nsubire mu rugo rwanjye ariko nawe arashaka umwana we kandi twayamusezeranyije rero zana umwana w'abandi ese ubundi ari hehe ikintu cya mbere ugomba kumenya kuri deo deo ntajya akorera kuri pressure icyo kintu gishyire mu mutwe sinjya nkorera kuri pressure natuze nzamuha umwana urumva ariko nakomeza kunshyiraho pureshe nawe ukanshyiraho pureshe reka nkubwire nta gutuma uriya mwana amugira nabi ushya se kandi n'umuhanda w'umwana wanjye urumva neza kandi umva nkubwire mama jona nta pureshe ari kugushyiraho twinshi twamusezeranyije tugomba kubikora ako ntiwaretse ibintu nk'ibyo ngibyo watanze amahoro reka rero nkubwire waretse ibintu byose kubigira intambara ubundi gupanga si byo ndi hari ibintu byinshi ndi gupanga nibitonde umwana azagira ute azamubona kandi nawe umugire inama rwose umubyeyi ati deo ntakorera kuri pureshe nukomeza kumushyira kuri pureshe mugire inama ku mwana we mugire inama ku mwana we ushobora gutuma mba ikihebe ahubwo niwe ujya gutuma mba ikihebe wowe tumusezeranyije ibintu none ku cyo bihinduka noneho uretse mubwire mugire gute kuko mwambabariye kuko atanga umwana w'abandi ariko forora kuki wahindutse cyane ugahinduka umugore w'umugome ubitewe n'iki byagenze bite kuko ubitewe n'iki ariko urabizi ko atari ko nari meze pe nyine nange nibyo kinyobera nkibaza impamvu bite urebye nta ninuza ni deo byose ni deo wampinduye niwe watumye mera kuriya kose natangiye ntazi ko bizagera hariya rwose ariko ubundi rwose nta kindi kibazo pe ariko deo aragushuka kuko bikajya nubwo uza ukambeshya ngo ni musaza wawe ubundi kuki wambeshya ko ari musaza wawe kandi atari we uzi se sheri rero sinzi ukuntu nanjye pe nanjye ntabwo nzi ukuntu byagenze nanjye rwose ubimbajije nakubwira byagenze nanjye ntabwo mbizi nisanze nyine ari kuriya byagenze nakubeshye ariko pe ntabwo bisongera yewe rwose sinzi ariko umuntu aragenda akagukoropa neza neza mu mutwe ntagire n'ikintu na kimwe gisigaramo gatsinda neza neza akagucanganyikisha burundu ku buryo uba nk'ikintu ntazi icyo aricyo nanjye ntabwo nzi uko byagenze pe ntabwo nabona uko mbisobanura ukagenda ugata agaciro ukanga urugo ibintu byose ukagenda ubizambya ibyo akakumbye bikube bikugirira umumaro koko ibintu wabisobanura gute warahindutse cyane warahindutse ku buryo nsigara nibaza niba ari wowe narinze biranshanga
Nanjye ubwanjye ari igihe nireba nkibaza si nkumva si biranshanze ariko si ubundi byatangiye bite ntabwo nakubwira ngo iki kuko nahuye byatangiye gute ntangiye kukubeshya nanjye ndi kukubwira nari nabona n'ukuntu mbisobanura sinzi uko byagenze nyine nisanze ari kuriya byagenze ariko ntabwo bizongera pe ntabwo bizongera mushimwa rimwe Mushatse kuvuga iki? Nini uravuga ngo ntuzongera ariko n'ejo muko n'ejo wakongera. Kugisa utakongera. Ntiwamwiriye kumwirinda kabisa. None se none se akumva mubwire umuntu mukuru wari uri muri business igapfapfa ibintu bikazanange ubwanjye sinzi uko byagenze pe sinzi uko byagenze wigumya kuhimbwira gusa kiro gusezeranye inshyo ni uko nzi ko bitazongera sibyo ahubwo mva mubwire wambabariye ukareba ko wansubiza mu kazi subira mu kazi uje ndongera uvanga ibintu ariko nakubwiye ko icyabiteraga nacyo kubwikanira kuko kitazongera kubaho ni ukuri pe mbaba nsubize mu kazi kuri rwanga mu rugo pe byane itonde ugende gace witonde mbanze nanamenye ko wahindutse kuko umvise mbanze nanabimenye ugende gace cyane Yes. Okay. Nukuri pe gusa ibyo nkubwira cyo nkubiye ko cyabiteraga nta kitazongera kubaho. Rwose umbabari wareba ukuntu bikenza nkasubira mu kazi. Kumva ngo uruza reba ko nahindutse ni njye mbikwibyiri pe. Tuzabireba ko bigenda nyine ubwo nyuma amaze kubana nyine ukomeze. Yego. Sibyo. Ako bundi uri hano uje kumara iki umwana wanjye ari ndi kukubaza mbwira umwana wanjye ari hehe ako suragira mbigenze ne ariko suragira mbigenze ne umurimbo ibyo wandigitse byose narabikoze ubu icyo nshaka ni uko nanjye ukora ibyo ndi bugutegeka ndashaka umwana wanjye Flo nyina wawe deo yamunyimye ehehe umva nkubwire Flo ibintu byose wabigize imikino si byo ubu noneho ugiye kubona amazi yabize mbwire Ntusubire kumbwira ibya Deo, ntuze kumbwira ikintu na kimwe icyo nshaka ni Joana wanjye. Uri kunyumva? Ibyo wantegetse byose agahinda maze mu muri iyi nzu urakaze. None rero urarekura umutwe ukaza hano utanze n'umwana wanjye ngo Deo. Ugende ukora ibyo ukora byose wowe na Deo nk'umwana wanjye. Kandi Flo, ejo bundi niho mpaye iminsi ibiri ngiye nguhaye amasaha. Ndashaka Joana. Nintawe na Joana. Ntacyo ubundi ikintu kinyemeza ko umwana wanjye ari muzima ni igihe oya kuba ari muzima byo ni muzima mbwira ikintu kinyemeza ko umwana wanjye ari muzima uyu munsi atapfuye ni iki naza guhamagara Deo iyo dayimoni ngo Deo sishaka no kumwumva mu matwi yanjye icyo nshaka ni umwana wanjye Flo ugiye kubona ibitishyuha nk'uko byitwa naraguhishiye wari uzi ko nta kintu na kimwe nigeze mbwira Paul uko wamuroze ko ibintu byose ukora buri munsi nabibitse mu mutima wanjye ariko noneho ureka mubwira nta n'ubwo ujya gukurikiranwa na Paul gusa nintabona Joana wowe na Deo murambona oya mva mubwire si byo mbabarira ureke kurakara ihangane mva ihangane ujye kurakara njye gukora icyo nshoboye kose ibyo uva wabikoze uva nkubwire ko nabigeze mu mbwira ngo mbwire ibyo ngiye gukora ngo nihangane ibiki n'ibiki ibyo nihangane narabyihanganiye si byo narabyihanganiye ubu hageze nanjye kubwo umwana wanjye si byo nyine uva nkubwire itonde reka kurakara kuri reka kumbwira ngo nitonde satani haguruka ujye kunzanira umwana haguruka ngira mu rugo haguruka nta misonega Mama. Nsimba Joana. Karam. Ubitekerejeho neza.
Shana bitekerejeho neza ndumva gukomeza kuba mu rugo nabyo bibi. Ago binyoroheye. Ndumva bindambiye. Niba nta wundi muntu wabonye yo kunsimbura ariko ngaruka mu kazi. Nje rero mfite ikibazo. Ntabwo ibi bintu biri buze kuguteranya na murumuna wawe. Urebye. Ntabwo byabura. Urebye ntacyo bikimbwiye. Murakaza cyangwa bitamurakaza ntacyo bikimbwiye. Ni umuntu mukuru kandi nanjye uramaze kumva ko nshobora gufata icyemezo mu buzima bwanjye ntaheze gutekereza ku wundi muntu n'umwe. Kuva kera natangiye ntekereza abantu mbere y'uko nitekerezaho ariko ubu ndumva bikwiye guhinduka. Bo, nta wundi muntu uhari ugomba kujya mu mwanya wawe. Kandi umuntu uhari kugeza ubu ngubu asa nk'aho abereye aho. Niba wumva nta kibazo rwose uzi. Sibyo? Njye ku bwanjye ntacyo. Ariko ndabona utanishimye sinzi ikibazo ufite. Ibibazo ndabifite ariko ndakomeza mbishakira ibisubizo. Ndabizi ko namenyereye gushakira ibisubizo ibibazo byanjye. Ndabishakira ibisubizo. Wambwiye mbwira ikibazo ufite. Kandi reka nkubwire. Sinibaza impamvu ushobora kugira ikibazo ukacyihererana. Gukomeza urwana nacyo mu mutima. Ntukivuge mbwira. Mbwira ikibazo ufite. Shapole, urabizi ko tujya tuganira byinshi iyo biba ari byo nshobora kukubwira akagira icyo ubikoraho mba nabikubwira. Ubwo ko nabikubwira nuko hataragera ko mbikubwira cyangwa nshobora kubikemura ndi njyenyine. Basi niba ndashobora no kugira icyo ngikoraho ariko basi kimbwire nyumve nanakimenye. Nifatanye nawe. Yes. Ntugafate ikibazo cyawe ngo ukigire icyawe wenyine kandi mu gihe ufite abantu. Ubu se njyewe sinari mfite ikibazo. Ubu kuki se ntakigumanye. Nawe ukaza kumfasha kubana nacyo ndetse no kugira ngo gikemuke. Uyu munsi ndashaka ngo mbwire iki ni ikihe kibazo ufite. Hari igihe kandi umaze iminsi mbona warahindutse. Sinzi ikibazo ufite. Mbwire ikibazo ufite cyo kuri ku mutima. Se chibi we waramemuchiye.